Rwanda Christian North America. Ni kunshuro ya gatanu iki gikorwa cyo guhuriza hamwe abanyarwanda bose bo muri diaspora bagasenga Imana ari nako basengera igihugu kibi. Kuri iyi nshuro iki gikorwa cyabaye iminsi itatu kiva mu gitondo kugeza ku mugoroba. Usibye abandi bavuga butumwa bo muri diaspora nyarwanda batuye muri Amerika, hari hanatumiwe kandi Dr. Reverend Pasteur Antoine Rutayisire ndetse na Bishop Rucyahana. Rucyahana mu butumwa yatanze aha yasabye abanyarwanda bari aha kwihana bakirinda kongera kwandura. Aha yababwiye ukuntu mu 1963 aribwo yihanye ibyaha bye, ariko mbere yaho ngo ibyaha yakoraga byari byiganjemo ibirimo kwanga abazungu ndetse n'abapadiri. Umva uko byagenze. Ndagira ngo mbasabe tujye gusenga, ariko usenge uvuga uti Mana njyewe naranduye sinzi uwo ukomeze, ariko njye nababwiyeho mva ntabwo mva ahantu heza. Inkomoko yanjye sinkomoka mu gukiranuka, naracumuye, nagombye kwihana, nararize, nakoze narise ibyaha byanjye igihe nakizwaga muri 1966. Ndabizi mwe benshi ndi mwana mwakavutse icyo gihe gatoranuwaravutse manzi wari waravutse nakubahwa madamu wari waravutse na nyoko yaratarashinye. Ukuvuga muri 1966 nibwo narize ngira amarira, ntihari ibyaha byo kwanga abazungu, ntihari ibyaha byo kwanga abapadiri. Hari umupadiri wari waranashe ku nda ntekerezatoba nterekere musuke, ngira ngo wowe waba waramwumvise musuke, umusaza wabaga mu Ruhengeri musuke muherekeje tugera ku kiliziya. Padiri Mikayire aramfata anshinga urwara mu nda, arashinga arashimangira, numva agiye kuntobora, ageze avuga ngo ushango cyaso cyaraducitse n'ibyana byacu. Ubwo iwacu bari barahungiye muri Uganda, mvuye ku Gisenyi nyura kwa Musuke kumuramutsa, ntashingira ngo ngende, ngo kandi nagendaga nyura mu bitari nyinihishe kugira ngo abantu batantera amabuye. Noneho arambwira ati mperekeza mu misa, numva nari umuhereza, nari umukirisitu w'umugatolika, nari umuntu nari nzi kuririmba misa kuva itangiye, tukayiririmba igashira mu kiratini, nari naragifashe mu mutwe, ariko kubera uburakari cyavuyemo. Naza abapadiri nangana misa na perekezi byose, umupadiri arangushe ashinga urwara ngo shango cyaso ngo cyaraducitse n'ibyana byacu. Ubwo kandi ngende kimwe muri ibyo byana, sinzi rero ukuntu nibutse ibintu bari baratwigishije byo gukoresha ikiganza. Noneho nkubita ku gakonjo, njyana cyandasema ku gakonjo hano, akaboko karara barakunkumura, aragenda ajya yinjira mu isakirisiya akubita urugi ari musuhuke, ari padiri, ari misa, ntawongeye kumbona. Nari iyo bankurikiza imbwa ntibari gupfa. Ubwo urumva, ntabwo rero tuba ahantu heza. Kandi iyo nza gukora ikosa ngo ndinjira muri iyo kiliziya, ntabwo nari gutaha. Uburakari yari afite, uburakari yinjiranye, uburakari yakubitanye urugi, niba yarakoresheje akaguru, akaboko yajyaga kuntumura, sinzi. Kuko ubundi baratubwiraga ngo iyo ukubise aha agakonjo kararaba, kandi yari agiye kumfungura iyo ntagira kuba yarakeguye. Murumva aho tuva. Ariko Yesu yarangiriye. Ibyago nagize ni uko nagarutse mu Rwanda ngiye kumushaka, barambwira ngo yarapfuye, ngo yaguye mu Kivu, imodoka yamugushije mu Kivu. Niba ariryo yatekerezaga, niba ari ibindi, sinzi ibyamujyanye mu Kivu. Ariko narababaye kuko yapfuye ntamusabye imbabazi, ariko Yesu yarambabariye.
ariko nako sinzi niba naratumiye kuko narikizaga yagiye kumfunga murumva rero aho tuva imana iraduhamagarira gukora uyu murimo ariko murumva isoko yacu tumeze tugomba rero kwihana tugomba guca bugufi tugomba gusaba imana imbabazi tugomba gutakambira imana tugomba kuririra imana ariko tugakora iki duhamagaye bavandimwe rero niba tugiye gusaba ungiye kongera guhamagara Antoine aza kuri ya ministre yendaga gukora ariko ndabasabye mu izina rya Yesu nisaha mwampaye zirarangiye ngira ngo hasigaye iminota itatu ndayitwerera amasengesho ndagira ngo mbasabe mu izina rya Yesu tuba abanyakuri imbere y'Imana ntabwo Imana izadukiriza mu macenga ntabwo umwuka wera azaza mu mvange ntabwo umwuka wera azaza tudasobanutse no tugomba kuba abanyakuri turava ahantu hatari heza ntabwo ari amacakubiri y'abatutsi n'abahutu gusa isi yararozwe n'aba bavandimwe babacumbike n'aba bavandimwe bene igihugu musangiye igihugu ubu muri abanyamerika muri iwanyu imana yarahabahaye ariko nimuhabane gukiranuka kandi gukiranuka si ukwanyu ni ukuw'iteka mugume mu nk'amashami mu izina rya Docteur Révérend Pasteur Antoine Rutayisire we yavuze uburyo iyo watangiye kubaka ubumwe muri wowe ndetse nabo ugenderera biba bishobora gutuma n'Imana ituma weraho imbuto aka kanga katambitse gusa kandi aka gatambitse yo katari kwa mwaka bari ka minus tuvuka dufite minus buri wese wicaye hano yubutse afite minus iyo turayivuka nta mwana bazigisha gutukana nta mwana bazigisha kurwana sinzi naho babigishiriza gusambana birikora tuvukana minus ariko Yesu yaranashyiraho kandi karamanura duhinduka plus hano ku musaraba niho byose biteranira aho tuzabyiga ejo kuko niho imbaraga zacu ziri niho gukira kwacu kuri Yesaya 53 aravuga ngo ubwo Yesu yajyaga ku musaraba ku ruhande rumwe yishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu ku rundi ruhande yishyiraho ibyaha byacu no gukiranirwa kwacu arangije twese aratweza ashyiramo plus aravuga ngo ari abakomeretse bafite intimba n'imibabaro ari n'abakomerekeje bafite ibyaha no gukiranirwa ndashyiramo plus muraba umwe haleluya niyo nyigisho rero reka usoreze ahangaha ariko uyu munsi mureke tugende dufashe icyemezo cyo kuvuga ngo twabyumvise the secret mu Bufaransa the secret of power power uyu rero power ntabwo ari ukuyivuga gusa ushobora kuvuga power kandi n'imbere harimo ubusa harimo weakness ko real power iva muri anointing manika ko kuba imeze nk'amavuta iyo rero watangiye kugendana na Yesu iyo watangiye kubaka ubumwe bw'abantu b'Imana iyo utangiye kubaka ubumwe bw'umuryango iyo watangiye kubaka ubumwe bw'igihugu Imana buri wese uri umuntu mumushyireho anointing mumushyireho ka anointing mumushyireho amavuta hanyuma agire power narangiza iyo power ivemo fruitfulness ivemo imbuto nyinshi murashaka power murashaka anointing murashaka fruitfulness murashaka imbuto murashaka Imana mureke tujye hamwe duhuze umutima kandi murebe ko Imana yari yatugiriye neza by'abanyarwanda byari byoroshye we were one nation uzi ko buriya ni miracle kubona abantu igihugu kigira buriya kikaba kikitwa u Rwanda we were one language and one culture ururimi rumwe n'umuco ariko satana naza aduha amagambo atandukanye aduha purpose zitandukanye ariko tuzabihindura nimwiyemeza tuzabihindura noneho mu murimo w'Imana byo biri supra
bakwiriye rukutaho kuko iyo mbareba ahantu mwakwiriye hose muri Amerika mu Burayi nahenda uganira ko bagenzi cyangwa abanyarwanda bagahuza umutima tugahuza umutima mu mana dushobora guhindura isi kuko we have the power of being one nation with one language the same words one Lord dufite Imana urabona nk'uko tuba dufatanyije ubu twiyemeje tukavuga ngo tugiye guterana dusenge tunyeganyeza uyu mujyi mwazabona n'abazungu baza gusengera hano n'abandi baravuga ubu n'abantu bagaragara ngo abazungu mu mujyi bajyaho birabura sengera nitwe twabiteye muzahindure mwigishe mu cyongereza hanyuma musenge Imana yabwira mu manda how can we break into that community muzareba Imana irabikora ibifitemo inyungu ariko nimunabwiriza n'abanyarwanda bari no bagakizwa nabyo ubwabyo nibwo uzajyana nabo ngo uzabahita mujya mu ijuru iyo Imana ngo ntacyo ngiye nakorera na wantumye abanyarwanda ngaho ndabazanye abapasitori murimo hano nimubitekereze murashaka power murashaka anointing murashaka Imana muhagarare aho yategekeye umugisha turagushimiye Imana yacu umugaragu wa Pawulo yabwiye abantu muri Efeso ngo ntacyo nigeze mbahisha ngo I taught you all the counsel of God nawe nta kintu waduhisha bishobora kutugirira umumaro byose wabishyize ahagaragara mu ijambo ryawe turimo turavuga ku mbaraga z'ubumwe turavuga ku mbaraga zo guhuza umutima turavuga ku mbaraga zo kuba ubwoko bumwe turavuga ku mbaraga zo kugira amagambo amwe n'ururimi rumwe n'intego imwe turatsenga ngo uyu mugoroba Mana ubwo turi hamwe uduhe guhuza umutima kuko twateranye hano tuvuga ikinyarwanda turi abanyarwanda n'undi wese waje nuko duhuje urwo rurimi reka imbaraga zawe zimanukire ahantu reka anointing iva mu bumwe bw'abantu bawe imanukire ahantu reka imbaraga ziva mu bumwe zimanukire ahantu reka presence yawe ikururwa n'ubwo bumwe igaragara ahantu maze ibisigaye byose urambure ikiganza cyawe make us one ni igikorwa cyamaze iminsi igera kuri itatu kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba hirya no hino abahuriye muri diaspora nyarwanda by'umwihariko abiganje muri Amerika bari babyitabiriye indirimbo zihimbaza Imana z'abahanzi batandukanye nazo ziri mu zaherekeje ubutumwa bwatangirwaga ahangaha Adrien Misigaro n'umwe mu bahanzi bagaragaye aha kandi muri iyi minsi bafite indirimbo zikunzwe zihimbaza Imana nawe ari mu bakiriwe neza n'abitabiriye iki gikorwa Simeon Stizom Humza, Yiniwa Nation Radio, Muri Amerika.